ahubwo se ko nta kintu urambwira we namurakwinjirira hano muri iki kigo nyuma abasore beza abahungu baba bose bari hasi yambwira nzaguhe pasi muri gange urenze jagusoko nari nakubuzize wanshakiraga iki se ubwo se urumva nta buri cyo ngushakira usibye kwijijisha ibyo wanshakiraga se sinabibona jagusoko nyine njanga kugira ngo ibyanjye nawe birangire mu mahoro kandi unyumve kurumbira ngo ndakugonda ishyishyanye reka kumwumva ndakunda cyane umusi shaka niriwe nshaka musinga ikigo cyose ariko ndabona ari muri class reka njye kumureba ubwo turasubira sibyo Pacific Ben Cried. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ako se suru umuntu nawe ntago se basi wame mbabazi musi ndagukunda icyo ni icya mbere basi nshaka dusubira nsubirana nasubirana kurumbwira ngo ndagukunda ishyishyanye reka kumwumva ndakunda cyane umusi Briana ndabyibuka nyine bya bihe byanjye nawe byari byiza cyane kurusha sibyo ariko amagambo atarenze ngahe ngese gukuramo nyine ibyo nabona narakubwiye byose kubera uyu munsi mbabarira basi wumva ikintu kimwe sibyo kuki wumva utakwirengagiza ibibi aho ugashyira imbere ibyiza twanyuranye nase Briana turamutse twongeye gukundana nishyire ikintu byibura wahindura ndagusezeranya ko ntazongera kumva mubwire nk'umuntu uwo ari we wese yego nanjye Briana kuba tutari kumwe cyangwa kuba njye nawe harimo ikibazo nanjye ntabwo biba binyoroheye sibyo ni ibihe mba ndimo nanjye bitoroshye ntabwo mba nifuza ko njye nawe twagirana ikibazo nanjye urabizi ndagukunda ahubwo nyine sinzi uburyo nabyita sibyo erega n'ubu ndacyari mu gicucucucu cy'urukundo rwawe ndacyagukunda I'm going to go to the house.
Давай, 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 Я не знаю, что я делаю. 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 Chill, Navi Ren. Sibjo, Candy can be good friends, man, in Navi. Yes, coming. Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,
Yeah, ntabwo bigize bamiriza details umuntu wese. Se ko butanasukuje. Uretse. Ah, batangiye. Kandi mwese muri kimwe. Gute? Muri kimwe. Ushatse kuko zose mutisatse ndabutwaye. Bose bari kimwe ushatse kuvuga iki? Ambara turi mu twa. Tubone twa tukugira mwiza ambara. Ambara, ambara ndakwinyira ndamara. Hari kinshaka kukubwira. Yego ndakumva. Urakimfasha munsi cyangwa uri kimwe n'abandi? Nyani ibi bagishoboka kandi nicyo naje gufasha, naje gufasha abanyeshuri. Siko muri wagize ubwoba? Ntabwo. Nigira ubwoba. Nge ntabwo njya nterwa ubwoba n'abanyeshuri hanze. Ngaho mbwira ni iki kikugenza? Maze iminsi naratashye. Yego. Hari ibintu bakoze, hari amatesite bakoze n'ahari, kandi ndashaka amanota. Nashaka kubimfashamo rero. Ntabwo wakoze egizami se ku buryo cyangwa tesite ntazo wakoze ku buryo wumva ko washaka amanota. Wowe nta kintu uri bumbaza, urambwira urabikora ntabyo ukora. Ikintu nta kibazo nyawe nshaka kumbaza. None se urambaza iki? Ese bimeze bite ko mbona ufite imisatsi kandi mu kigo cyayemeye bimeze bite? Nyine njye hari akabazo ngira, ariko ababyeyi banjye bavuganye n'abayobozi b'iki kigo. Ndabona utandukanye natwe cyane kabisa. Ntuye ntabwo ntandukanye, nari ndi umunyeshuri nk'abandi. Si umuntu akonye ajya mu na metoni mushya ele cyangwa se umwarimu mushya. Ese urabona bya mbere cyakubera? Ese ko ubona nyine utandukanye natwe byakubera? Mahere buki ndumva niba ari ikibazo cy'amanota wajya kubaza dosi. Ese nje kukureba ntabona dosi? None njye kubizi ko wowe nashaka njaka ko tunaganira. Nibi ni byoroshye kuma amanota. Nshaka kumva impamvu uri kumenya impamvu ushaka amanota kandi akaba ari nanjye unyuraho. Nabona. Ubwo wenda nyine nimba umuyobozi uzabemere. Ukuntu meze n'ukuntu usa rwose byakubera, ahubwo nanjye uzabisanga metoni cyangwa umwarimu niba Kora nyine mayishyizere. Thanks. Nta kindi mvuga gushaka ukuntu nzaba mfite amanota meza tu. Nkazaba umuyobozi cyangwa ajya kuba nka konta Abrahamu. Tuzabe imbere se. Shaka byaba bikubereye. Ni zo nzozi ufite se cyangwa wari ufite izindi nzozi zo kuzajya ikindi kintu? Urabona rero ndi imyidagaduro cyane. Hano nigaga habaga basket. Noneho nkagerageza nyine gukina cyane, rebe ko wenda nari nazamure buri mwaka. Abantu bakina basket bari barebare, bafite n'igihagararo. Kandi urabona ni ndi igice. Ntabwo urarangiza kugira icyakora n'ubundi uzaba muremure. Sawa rero bizagenda umenyereza agaciro gake. Kuki wowe umuntu ungana nawe? Ese ufite imyaka ingahe? Imyaka ijite mu manota. No, ndagira ngo ufite ingahe? Ako like uko ngaragara urakuze kandi uzi n'ubwenge. Kuba ubashije no kumenya ngo reka njye gushaka amanota ariya bigaragara ko uri mature enough. Iyo abantu bakuze urakuze nanjye ndakuze urumva. Yego. Impamvu nshaka kukubaza, kuki wumva ko utajya ukora ibizamini ukumva ko hari abantu bose bajya kubona utaza kumfata nk'abantu matiri bose baba baranyuze hano? Ntabwo njyewe ndi nkabo. Ariko ufite titire nk'iyabo. Titire yes ndimo, ariko njye gukosora ibyo bo bakosheje. Ya ndakubona like ni umwana kuri njyewe. Ntawe wava muri ibyo byabanje. Ibyo ntabwo turi kubibwira. Uranese kintu ntiwari kugomba. Ntacyo twaye bipi. Uri umunyeshuri mwiza biragaragara, ariko icyo nagufasha njyewe nagufasha kugusaba kugusubirishamo test niba wari uzi ko ufite uruhushya. Niba uzi ko utari ufite uruhushya emera ufate ibyo neza zitazabonetse. Bantu ndumve. Sibyo? Uri kunyumva neza? Uzampa amanota kandi urakoze kuba ubyemeye. No. Ibi bifata gutyo njye ntabwo ndi urwa mbere. Ugira yamu. Niba ushaka amanota jya kwa dosi. Uri mukuru ndimo? Yego. None.
Urampa manota? Birumvikanisha iki? Kuba mukuru wanjye. Kandi ambiye kuri mukuru. Yes. Nicyo tumva. No, ntacyo ndi kumva ngiye. Amwe banje. Ya njye wanda kubona. None mu nyuma yo kumva na urumva iki nchaka. Ni ibintu byose. Aha. Aha. Byoroshye. Iriga urugushaka kuvuga ni ibintu byoroshye kandi uziko amanota ni dosi uyatanga. Din nawe aguha amanota n'ubundi barimo bawe. Banguhaye. Ariko uri umuyobozi. Ibyo by'amanota turabireka. Kuko kuyama uri buyama. Ntabwo tubireka. Si wibana, uribana. Njye si ndibana. Uribana. Yego. None kuba nagusura hari ibirenze. Zara